Bonjour, soyez bienvenus sur Smartness Mahui TV. Muraho muhawe ikaze hano kuri Smartness Mahui TV. By'umwihariko rero nongeye gusuhuza abadukurikira mwese aho muri mu bihugu byose by'isi. Abanyeshuri banjye bashya bari mu gihugu cya Comores, abari muri Côte d'Ivoire, abo ni bashyashya niyo mpamvu mbashuje by'umwihariko. Namwe basanzwe muri mu bihugu bya Amerika, abenshi bari Canada, abari mu Bufaransa, mu Bubiligi n'ahandi. Mwese muri mu bihugu bikoresha igifaransa ndabashuhuje kandi mbahaye ikaze. Nongera kubamenyesha ko hari umunyeshuri wanjye watsinze nanone cya kizame agiye kwiga muri Université de Toulouse. Ubwo nabyo ni byiza, ubwo ninjye watsinze mu yandi magambo kuko ninjye wamwigishije. Mbakangurira ikintu kirimo kugora abanyeshuri bamwe na bamwe, icyo bita comprehension orale. Mwongera imbaraga abantu muri mu kwiga igifaransa mu gukurikirana amavideo, kwimenyereza kumva. Ubwo nakabangamba nk'ababwiye. Ntatinze rero uyu munsi tugiye kwiga isomo ry'igifaransa icyo bita les pronoms interrogatifs et les pronoms relatifs. Ni izihe rero? Qui, que, qu'est-ce que, laquelle, lequel na lequel yo muri pluriel. Ntugire ikibazo niba utazizi, ndaje nzigusobanurire. Izi prono nahisemo kuzibasobanurira nifashishije ikiganiro gitoya zikoreshejwemo, tukabanza tukazisobanukirwa, noneho nkagenda nsobanura imwe imwe. Iri somo uraryungukiramo ibintu byinshi cyane. Mbere na mbere urabuzimenye, harimo amagambo mashya, vocabulaire, harimo grammaire, izi pronoms. Turamenya ikinyuranyo kiri hagati ya pronom interrogative na pronom relatif. Turungukiramo no kuvuga ururimi kuko mu mwanya turaba twiga izi nteruro turajya tunazisubiramo. Murumva ko iri somo turaryungukiramo ibintu byinshi. Wowe utaramenyera kuvuga igifaransa, igihe cyose ndimo kuvuga igifaransa, igihe cyose mvuze interuro, ujye witonda usubiremo, uzamura ijwi risohoke rivuge cyane. Reka dutangire rero mbasobanure nifashishije uyu mwandiko. Texte. Un jour, un élève demande. Reka tubigendanire hamwe duhita dusubiramo. Un jour, un élève demande. Umunsi umwe umunyeshuri arabaza ati. Umunsi umwe umunyeshuri arabaza ati. Un jour, iyi abantu benshi ikomeje kubananira, ako nako nukugakosora, nugukora umwitozo aho uyivuze hose ukajya ukora attention, ukakora attention, ukumva ko wayivuze neza. Un jour, harimo n'abarimo kwivanga, wavuga ngo un élève ukumva aravuze ngo un élève. Oya, ni un élève. Ndende na ngufi ugomba kumenya ko bifite aho bitandukaniye. Un jour, un élève demande. Qui est-ce qui parle dans la classe? Qui est-ce? Iyi ni pronom interrogatif. Qui est-ce qui parle? Qui est-ce qui parle dans la classe? Ninde uvuga mu ishuri? Umunsi umwe umunyeshuri arabaza ati ninde uvuga mu ishuri? Qui est-ce? Urumva na akagambo kifashijwe kugira ngo kabaze uwo muntu uvuga mu ishuri. Qui est-ce? Pronom interrogatif. Interrogatif vient du verbe interroger, bituruka ku nshinga interroger, bisobanuye kubaza. Interrogatif, interrogation, ibazwa. Urumva nitugera kuri pronom relatif biraza gutuma mubisobanukirwa neza. Qui est-ce qui parle dans la classe? Le professeur répond. Le professeur. Il faut bien prononcer aussi, ngombwa kubivuga neza bigasobanuka. Na u cyangwa se na u y'ikinyarwanda bitanga ijwi e.
niyo mpamvu hano tuvuga professeur sœur. Le professeur répond. O na n bitanga ijwi on ntabwo ari o ni on répond. Le professeur répond. Professeur mwarimu arasubiza ati ces gens qui parlent, non, ces gens qui expliquent la leçon. Ces gens qui, iyi ki ntabwo ari ukubaza, iri mu nteruro kugira ngo ihuze igice cya mbere n'icya kabiri, ibyo bita les subordonnés. Arashaka kuvuga ko ari Yohana wasobanuraga isomo, niwe uvuga mu ishuri nyine. Iyi ki ni uburyo bwo kwirinda gusubiramo bya jambo rya mbere. Ces gens qui parlent, non, ces gens qui expliquent la leçon. Ni Yohana ari urimo gusobanura isomo. La leçon ni isomo, expliquer ni gusobanura. Ces gens qui expliquent la leçon. Iyi ki ni pronom relatif. Nuvuga ngo pronom interrogatif ni utugambo duto dukoreshwa mu by'ukuri mu kubaza, naho iyo biba ryari pronom relatif, biba pronom relatif ntago iba ibaza, ahubwo iba igaragaza itsindagira uwo muntu wakoze icyo gikorwa cyangwa se icyo kintu cyakoze icyo gikorwa cyangwa se icyo kirimo kuvugwa. Ndaza kubigarukaho neza, uraza kurangiza iri somo rwose ubizi ubyumva. Hano abantu benshi bikunda kubagora iyo tuvuze ngo ces gens qui expliquent la leçon. Iyi ki bantu baravuga nta gusobanura ngo nde, oya, ahubwo iravuga ngo ni Yohana ari we usobanura isomo. Ntago hano birimo kuvuga ngo nde. Iyo ki tuyikoresheje mu kibazo biba bivuga nde, ariko hano si ikibazo, ahubwo ni affirmation, ni ukwemeza ko ari Yohani uri gusobanura isomo. Donc relative ntabwo ikoreshwa mu kubaza, ariko les pronoms interrogatifs zikoreshwa mu kubaza. Nizere ko birimo kumvikana neza. Dusubiramo twungukana amagambo mashya. L'élève continue. L'élève continue. Umunyeshuri arakomeza. Continuer ni ugukomeza. L'élève continue. Umunyeshuri arakomeza. Qu'est-ce que nous devons faire aujourd'hui? Qu'est-ce que, iyi ni pronom interrogatif. Urumva ko irabaza. Qu'est-ce que nous devons faire aujourd'hui? Iyi nous devons, abantu benshi sinzi impamvu mukunda kuyibagirwa, ituruka kuri verbe devoir, ivuga kugomba. Je dois, tu dois, il doit. Nous devons, vous devez, ils doivent. Ntabwo ari devoir, nubwo byandikwa kimwe, ntabwo ivuga homework cyangwa se umukoro, ivuga kugomba ni inshinga. Qu'est-ce que nous devons faire aujourd'hui? Niki tugomba gukora uyu munsi? Qu'est-ce que, tu répètes, musubiremo. Qu'est-ce que nous devons faire aujourd'hui? Le professeur dit, professeur aragira ati, cyangwa se arasubiza ati, le professeur dit. Dit vient du verbe dire, ivuga kuvuga. Je dis, tu dis, il dit, nous disons, vous dites, ils disent. Kuri vous dites, ahantu benshi mujye muhitondera, abantu benshi bavuga ngo vous disent. Je dis, tu dis, il dit, nous disons, vous dites, ils disent. Le professeur dit, vous allez lire le livre que je vous ai donné. Le professeur dit, vous allez lire. Iyi lire ivuga gusoma, ariko iyo tuyigize ingufi ivuga guseka. Lire gusoma, rire guseka. Lire gusoma, rire guseka. Vous allez lire les livres que je vous ai donné. Iyi ke ni pronom relatif, ntabwo irimo kubaza. Mugiye gusoma igitabo nabahaye. Je vous ai donné ni verbe donné itondaguye muri passé composé. Vous allez lire les livres que je vous ai donné. Je, hari abantu bavuga ngo je vous ai donné. Iyi je na e ntago bisomwa o, bisomwa je usoma je yonyine.
que je vous ai donné. Vous allez répéter. Vous allez lire le livre que je vous ai donné. Et notre élève demande. Et notre élève demande. Undi munyeshuri arabaza ati. Qui est-ce que tu vois là-bas? Urabona nde? Qui est-ce? Mujye mureba aya magambo ko yanditse haba harimo akanyuranyo gato cyane ariko gahindura igisobanuro. Qui est-ce? Aha karabaza umuntu. Qui est-ce que tu vois là-bas? Qui est-ce que tu vois là-bas? Là-bas ni hariya. Qui est-ce que tu vois là-bas? Urabona iki hariya? Son ami répond. Inshuti ye iramusubiza iti. Son ami répond. Répond. Du verbe répondre. Je réponds. Répondre ni ugusubiza. Je réponds. Tu réponds. Il répond. Nous répondons. Vous répondez. Ils répondent. Il faut répéter plusieurs fois. Ni ngombwa gusubiramo inshuro nyinshi kugira ngo ubashe kubifata neza. Ntukumve video imwe ngo urekeraho, kindi ugomba kwibuka nuko ugomba kuba wanabyanditse. Son ami répond. Je vois une fille qui porte un sac. Je vois une fille qui. Qui, c'est un pronom relatif. Iki ni pronom relatif. Ntago irimo kubaza ahubwo irashaka gutsindagira ngo arabona umukobwa ufite agasake na agafuka agakapu se ibintu nk'ibyo yari kamwe batwara mu ntoki bakita sakame, yarako baheka ku mugongo bakita sakodo, sakame lame ni mu kiganza, sakame, sake ni umufuka. Je vois une fille qui porte un sac. Ndabona umukobwa utwaye, porte ni ugutwara, qui porte un sac, utwaye agafuka. Puis il demande encore. Puis il demande encore. Arongera, nyuma arongera arabaza ati, encore ni nanone. Nanone arongera arabaza, tu parles de quoi? Tu parles de quoi? De quoi? Urabona ko hariho akabazo, iyi ni pronom interrogatif. De quoi? Tukibuka ko ibundi ikunda gukoreshwa inyuma ya preposition cyangwa ku mvugo familier iri nshyikiranye. Kuvuga ngo tu parles de quoi? Iyo ni imvugo y'umuntu mumenyeranye. Ariko ubundi uburyo bwiza, tu parles de quoi? Iyo hatagiyeho preposition cyangwa se ishobora gukoreshwa mu ntangiro z'ijambo, tugakoresha inversion du sujet, bwa buryo bwo kubaza tubanda inshinga za je, tu, il, nous, tukabishyiraho nyuma. Tuzabwiga neza, tuzabusubiramo. Puis il demande encore, tu parles de quoi? Uravuga ibijyanye n'iki? De quoi? Ibijyanye n'iki? L'autre répond. Undi arasubiza ati. L'autre répond. Je parle du sujet dont le professeur a parlé. Je parle du sujet, navugaga ku ngingo. Iyo ngingo, iyi don nayo ni pronom relatif. Navuga ku ngingo, iyo ngingo ariyo profeseri yavuzeho. Navuga ku ngingo, iyo ngingo ariyo profeseri yavuze. Utu tugambo niyo mpamvu ugomba gukora umwitozo mwinshi wo gusoma imyandiko kugira ngo ubyumve neza, kuko iyo ugakoreshe mu mwandiko bituma ukumva kurushaho. Mu mwandiko umwe, uwa kabiri, uwa gatatu, bityo ugenda ubyumva kurushaho. Je parle du sujet, parler, parler. Iyi eri ya mbere ni ya yindi tuziranyeho igifaransa uvuga ukaraga inyuma mu nkanka, ariko iri ya kabiri ni ndende iroroshye. Parler, parler, le inyuma iroroshye. Je parle, tu parles, il parle, nous parlons, vous parlez, il parle, nous parlez. Je parle du sujet dont, ntabwo ari do, ni on, dont. Je parle du sujet dont le professeur a parlé. Après, le professeur pose une question. Après, nyuma,
le professeur pose ni ukubaza, abaza ikibazo, une question, abaza ikibazo. Après, le professeur pose une question. Combien d'élèves comprennent la leçon? Combien? C'est pronom interrogatif. Iyi nayo ni ikoreshwa ibaza. Hari n'abavuga ngo ni adverbe interrogative, ariko ubundi nayo ijya mu muryango wa pronom interrogative. Combien d'élèves? Abanyeshuri bangahe? Inyuma ya combien tukibuka ko hatajya hajya article cyangwa se akagambo kagaragaza ko ari ibintu byinshi yabazaga. Niyo mpamvu ntago tuvuga ngo combien des élèves, tuvuga combien d'élèves. Ni kimwe niyo tuvuze ngo beaucoup, ntago tuvuga ngo beaucoup des élèves, tuvuga beaucoup d'élèves. Tuzabisubiramo mu myitozo. Combien d'élèves comprennent la leçon? Ni abanyeshuri bangahe basobanukiwe isomo? Comprenne vient du verbe comprendre. Comprendre ni ugusobanukirwa. Comprendre. Est-ce que tu comprends? Ese urasobanukiwe? Oui, je comprends. Oui, je comprends. Yego ndabyumva. Je comprends. Tu comprends. Il comprend. Nous comprenons. Vous comprenez. Ils comprennent. Enfin. Enfin. Hari abavuga ngo enfin cyangwa ngo enfin, ntumbaze, i na n bitanga ijwi un. Enfin, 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 il regarde les cahiers. Il regarde les cahiers. Les cahiers sont sur la table. Bareba nyuma ku musozo birangira. Enfin, at the end. Mu cyongereza byo bavuga at the end. Enfin, il regarde les cahiers. Les cahiers sont sur la table. Nyuma bareba makayi, ayo makayi ari ku meza. Iyi leker nayo ni pronom relatif. Ntago ari pronom interrogative, ko ntago irimo kubaza. Kakanu ugasobanukirwa neza ukamenya gutandukanya pronom interrogatif na pronom relatif. Il regarde les cahiers. Les cahiers sont sur la table. Ayo makayi ari ku meza. Et choisit celui lequel est propre. Hanyuma bagahitamo celui lequel, bagahitamo iri propre, ifite isuku cyangwa se ikeye. Et choisisse c'est le vient du verbe choisir, biraturuka ku nshinga guhitamo, choisir yo mu cyiciro cya kabiri. Je choisis, tu choisis, il choisit, nous choisissons, vous choisissez, ils choisissent. Mu by'ukuri tugomba kumenya gutandukanya aya magambo kandi tukabikoresha mu ntero. Ngerageje kubisobanura mu Kinyarwanda neza. Ki ni pronom relatif, ishobora kuba pronom relatif cyangwa pronom interrogatif. Tukamenya ko iyo iri mu nteruro isanzwe ihuza ingingo ebyiri nibwo aba ari pronom relatif, ikaba ari kugira ngo wirinde gusubiramo rya jambo rya mbere. Urugero, ki ivuga nde? Kiela ninde uri hariya? Kiela ninde uri hariya? Ke ivuga iki? Ke iki? Que fais-tu? Urakora iki? Kwa ivuga nayo iki, ariko igakunda gukoreshwa inyuma ya préposition. Préposition. Iri somo rya préposition andikamo préposition par Smartness Mahui TV, wongera uryige. Iri ni somo uzahura naryo igihe cyose. Cyangwa se tu parles de quoi? Yes. Combien? Nubundi ni kangahe. Combien igisubizo kiba kigomba kuzamo umubare, ni ukubaza umubare. Aya magambo yo dushatse turayarambura, buriya kuvuga ngo ki, kwa ni nk'impine, ariko iyo tuyirambuye turavuga ngo qu'est-ce, iki nabyo bivuga iki. Qu'est-ce tu manges? Urarya iki? Qu'est-ce que tu veux? Ushaka iki? Wifuza iki? Qu'est-ce que tu veux? Ushaka iki? Qu'est-ce, iyi qu'est-ce nayo ivuga ngo ni iki. Qu'est-ce mu birebe mu myandiko biratandukanye. Qu'est-ce ni iki gikora igikorwa, kiba ari ikintu ariko ni iki se kiba gikora igikorwa. Qu'est-ce qui tombe
ni iki kigwa. Qu'est-ce qui ni iki gikora igikorwa. Qu'est-ce qui tombe ni iki kigwa. Hakaza qui est-ce iki habanje ngo qui est-ce ho birabaza ngo nde. Qui est-ce qui est-ce nde ukora igikorwa. Qui est-ce que tu vois. Qui est-ce que tu vois. Qui est-ce que tu vois. Urareba nde, urabona nde, cyangwa se ubonye nde. Qui est-ce hakaba rero na qui est-ce. Qui est-ce nayo ivuga ngo nde ukora igikorwa. Qui est-ce ni kimwe na qui est-ce. Qui est-ce ukora igikorwa. Qui est-ce qui parle. Qui est-ce qui parle ninde uri kuvuga. Qui est-ce qui parle ninde uri kuvuga. Noneho twajya kuri les pronoms relatifs tukavuga ngo qui. L'homme qui parle est mon père. L'homme qui parle est mon père. Umugabo uri kuvuga ni papa. L'homme qui parle est mon père. Que le livre que je lis est bon. Le livre que je lis est bon. Igitabo soma ni cyiza. Lequel, iri jambo lequel ni masculin singulier. Lequel izi za pronom relatif. Lequel turazisanisha zigira féminin bikagaragara, bikagira masculin tukabigaragaza, bikagira na pluriel nabwo turabigaragaza. Lequel iri muri singulier masculin, byaba muri féminin singulier tukavuga laquelle, gutya byanditse laquelle. Noneho lequel ni muri pluriel, lequel muri pluriel gutya byanditse. Lequel ni muri masculin pluriel. Urabona iri ibimwe nta e iriho, hariho na s. Byajya mu bwinshi tukavuga lequel tukadubura iyi eri nkuko munano byanditse hakajyaho na s. No kuri le iriya iyitangira hakazaho lequel. Mbere bya lequel ibuni lequel. Féminin pluriel. Muri make cyangwa reka ntanga urundi rugero. Le stylo lequel tu choisis est beau. Le stylo lequel tu choisis est beau. Ikaramu, iyo karamu nyine uhisemo ni nziza. La fille laquelle tu vois est belle. Umukobwa ubona laquelle tu vois est belle. Cyangwa havuga mu bwinshi les filles lesquelles abakobwa abubona lesquelles tu vois est bon. Est bon. Non, kuko biri mu bwinshi nari mbyibagiwe. Lesquelles tu vois sont bons. Non, les filles aussi. Nanjye nkoza amakosa none mundagirane ariko mumbabarire. Les filles lesquelles tu vois sont belles. Sont belles. Nabyiza kuba hano mpise mpagera wenda nkayita nkora agakosa. Urasanisha kubera ko ni les filles lesquelles ni uranko ni les filles bagikomeza ariko ukavuga ukibuka ko ari belle ya féminin nyine. Pluriel nyine s'accorde en genre et en nombre. Muri make izi pronom relative ni isomo ryiza cyane, nzashaka umwanya mbahe indi texte kugira ngo tugende tuzikoresha, ntibikabuze kandi gukanda kuri YouTube ukandikamo les pronoms relatifs ukareba n'izindi video zateguwe n'abandi, ukareba hano ukibuka gufata note mu ikayi yawe, ariko ugasubiramo rwose shuti yanjye, ugasubiramo neza ukumva ko rwose isomo wari maîtrise neza. Mwe rero mwifuza ko tubafasha, turiteguye, mwatwandikira, mwaduhamagara, kandi nyirango abo turimo gukorana mubona ko dukoranye neza. Merci de nous avoir suivis. À la prochaine occasion.